Kigira umusaza gusa n'umutwe mubi. Sha, nanyikenze icyo. Ndabarega kubana nibyariye, bakanesha umutwe, bakanyinjira n'iwanjye. Sha, ndabarega ngo ngiye ku bayobozi, kwa mudugudu biranga, ndi bujye ku kagari, ni kuri polisi muri tarangite, babafunge pe, babafunge, kuko nta kuntu nagize, narihanganye ngo none singiye kuziyahura kubera ibyana by'ibigegero byo nabyaye byabaye ibijura, byabaye ibiyobyabwenge, biramwe ibitabi, bikaza bikanyuzura ibanjye, bikanyinjirana no mu nzu yanjye niyubakiye. Sanga nagiye. U Rwanda mura ni abakunzi akamanza kw'akantu. Mu kirere ni abakunzi, mubyina neza. U Rwanda muraba rugeze mu kirere, muzi kubyina neza, ni ukuri kw'Imana. Umujyi rwanjye rwarumenetse mwagigemwe kubera kubahangarira gaceri kunkuramo agatunya noneho. Inyana z'imbwa z'abana ngo zinda ijoro ngo niziza ngo ziza ngo zinkubita koko. Ngaho da, wowe se Ubu bite? ngubu naragatoye, mudugudu naragatoye. Abana ni abanyanzoga, ni abanyarumogi, baraza bakandajora iwanjye bangwita. Ubu ngubu akaguru bagahenzuye. Ni karibu rero, icara, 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 nzana agatebe tubiganireho. Fasha, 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 fasha. Ndagufasha. Ndababaye, ndababaye. Akaguru bagahenzuye, bagakoze. Nkabwira, mbwira kagira inkuru. Byagenze ute? Umva rero. Kurira Ni ukuvuga- kurira uri Ni kurizwa n'iki? Agahinda kesi, ni agahinda kesi. Inyana zimwe z'abana, z'abana mana. Bakoze iki se kandi none? Fase, mbabarira ufase, niba nkajya mu mudugudu wawe. Abana baraza basinze, bakandaza ijoro iwanjye, bakanyinjirana, bakankubita, nkaraye ijoro iwanjye. Inyana zimbwe, inyana zimbwe izo. Ubu numvaga wa munsi byakemutse. Wapi, wapi. Byarangiye. Umva. None barakomeje. Umva rero. Umva rero, mudugudu bafite agakungu k'abana bo mu nkambi b'abanyatabi, b'abanyarumogi, ni groupe mbega y'abasinzi. Akagufata neza ugeze mu kirere para Mariya we same yayiguha. Ah, mama cyane ko bari kubyinira hejuru y'inyanja, wakubyinira hejuru ya Tanganyika, nziya na Tanganyika. Irangegera gusa. Bana nuko gaca yagiye gaca gaca, iki kintu yamaye kirimo ine. Gaca, ibi ni ibiti separa. Ese Gigi, Papa asigaye aturaza inzara, ntiyongegera musaza tuzayirukana uvuye gutya, twicara tujya inama gutya turi bwirukane papa. Niyo groupe nimba yarakomeza bazidikanya nazo. Na n'ubu ngubu inzoga baracyazinywa, n'inzogera biba amatungo y'abaturage, inka baraziba, ibitoki by'abaturage barabyiba. Babunguka bavuye muri kabari, bakaza banda ijoro, bakaza basingiza ntasange nabo, bakaza banankubita. Ejo bundi baraze baramvuna, ni wa wundi yafura yanjye. Budunyuri. Ye, yankubise umugeri, yankubise umugeri. Ndabona akaguru Reka kahenzagutse. da, do ubu ngubu Ndabona se imitsi yabaye imitsi. Cyane. Komeza umbwire, komeza unyibwirire, ndebe ko nagufasha ntari. Umva rero, inama rero yanjye, mbabarira ufase, singiye kuzirikwa n'abana nibyariye, kunda ijoro nasange nabo, bakaza bakanyirukana iwanjye. Ese Jiji, umva, umva wanjegera we, umva nyine, iki ni icyanjye. Uru ni urukiga. Njegera we, ni gute njyewe nisigira Rwa runtu rwa papa. Ni gute nisigira ikote ukaryambara igasura imbere uzi uko nguko? Papa yambwiye ngo ryambare, ngo yararimpaye. Ubwo gacu wacu bakakuntera imbeho. Ikote ni iryanjye, si iryawe. Twara ibintu byawe rurimo n'ibita byanyishe. Ibi bintu byanyishe. Ubu nanakavuniramo Uyu n'undi munsi. utamvuna akaboko. Ubu nanakavuna. Si papa wambwiye ngo nyambare? Ese akubwira ngo Wowe na papa mugiye nimba rwa rumogi warumaze, uva nyine, nimba warumaze koko, ubwo isoni uragendana none. Ubwire akantu. Nimba warumaze. Ni cya kintu kiri kureba nk'ingweba. Iriya si ingweba. Jiji. Ibi ni ibiki? Jiji. Ikintu cyateye. Ni ibiki ko mba wagira ngo warinyare, mba warinyare? Ni papa wajyaye ku buriri. Fasa aho kugira ngo nzapfe mu mudugudu wawe, mudugudu. Nose ko wa munsi wambwiye ngo bacuruza urumogi, nashyika nkasanga twakwinjira mu nzu, tugashaka inzu yose, tugasakambura ibintu byose, tukabishyira hejuru, urwo rumogi ko tutarubonye, barushyira hehe? Umva rero, umudugudu, bariya bana ni abanyabwenge, urumva? Iyo ni ukuvuga ngo iyo mbareze, ibimenyetso barabisiba. Babisibute se? Babisibute kandi uba ufite gihamya? Ibimenyetso bisibwa gute ubu uzi aho Umva, biri mu ni nzu? ukuvuga ngo iyo mvuze ngo k'ikinogo ko bagicukuye mu nzu, cya kinogo bakakitondoma, bakahoma neza, ya myenge abayobozi baza bakayibura. Eh? Tuzahamena se tuzabibona? Umva rero, n'iriya sima iri, ngiriya sima ngiri muri ya nkingi, ngo mbona bihita, muzaze mukubitemo inyundo, muzabona Ubu urumuri. se tubibuze ko njya mbona abana ari abana b'inyangamugayo, nta biyobyabwenge mbabonaho biti? Uriya musaza asigaye afite ingeso, ahubwo yaraye hanze ngira ngo. Jiji, ibyo bintu byawe byigumanire, icyo nkeneye ni kimwe. Kuki numva ikoti ryanjye ritoya? U Rwanda gasa numvishe indirimbo nziza mu isi, mu mateka, ngo uru Rwanda Aya. rure. Umva, umva. Tugiye Umva, umva. kuzapfuna. Umva, umva nkubwire, 2026 ntacyo. Umva nyine, 2026, umvise? Bya bitoki twibye mu minsi mikuru. Ya bitoki wanyimye n'igiceri na kimwe. Ngaho umva. None ngo wayishyuye, ngo rasita ng'urumogi, rasita waramaze kano gasiripa sinakaguhaye, wajya ushimira. Silipo ni akama uri mu diaspora se? Ndaza kuzahamagara ari na Umva Kanada. nyine, umva nyine. Mubwire Umva nyine. kuri njye. Umva kintu wa mujene ajya gutyo gutyo, ageze gutyo arakamereza. Waguha. Nsanga ari rwa rundi rwanjye, byo ahingiza ngo ni rwa rumogi. Mukecuru yahashye amandazi. Uretse turebe, uretse turebe. Utandirira indazi. Uretse turebe, iri ntabwo ari indazi wa kintu. Ni iki? Twumve. Mfite n'ikindi, mfite n'akato, isi gato iraryoha. Mwana, ko wajya ngo ni urumogi, urumogi rushyashya. Ni mu rumogi rwanjye. Rufitemo n'imbuto. Ni mu rumogi rwanjye, kamika gato yanjye nzaba nyirya. Mwese Jiji. None ko rutazi? Jiji, murekuye. Bya bintu umukecuru yazanye biraryoshye, ntibubimarira ku gafuka, ndacyari mu mufuka. Ntabwo ari urumogi. Ni igiki? Ni binuza bya bisagirife by'inuza by'inobo, ni za nobo gutyo ukuntu nyine Ko ziryoshye. Urapfa ni akazi kawe, mukecuru yabuteze nyine. N'ubundi napfuye mpagaze. Wumva cya kisongwe noneho wowe, ndakubwira ngo Urupfu ari kutwica, nturi kurubona? Aya. Nta Cyane. gihaha. Nkubwire rero, mva nkubwire rero, se nta gihaha, ntabwo twiba ibitoki. None se si twe tubyiyibira, hari ubwo abyiba? None se ukeka yuko inanga zitakoze ko yakubyaye? Se nawe ugomba kuzajya umutunga gake gake, ko bwose tuzana. Nk'ubu gaca zane zageze mwe kuza ko tubaye, njye kuzazizana tujya tubana. Z'umubyare. Yego. Ikizongwe, uri ikizongwe.